Kristo Yesu akuzwe. Turi kwa kabiri tariki ya 19 ukwezi kwa 10 2021. Turahimbaza abatagatifu Isaac Jog, Paulo w'umusaraba, Renati na Laura. Abizihiza abazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu ibaruwa Paulo mutatu yandikiye Abanyaroma mutwe wa 5 umurongo wa 12, umurongo wa 15b, umurongo wa 17 kugeza kuri 19 n'umurongo wa 20b kugeza kuri 21. Bavandimwe, nk'uko icyaha cyadutse munsi gikuruwe n'umuntu umwe kandi n'urupfu rukuruwe n'icyaha, bityo urupfu rucengera abantu bose kuko bose bacumuye. Kuko rero nubwo benshi bapfuye bazize icyaha cy'umuntu umwe, ineza y'Imana n'ingabire y'ubuntu bw'umwe Yesu Kristo zasesekaye kuri benshi mu buryo busumbijeho. Aho icyaha cyageze kigasenya, niho impuhwe z'Imana zageze zirarema, zirubaka, zitanga ubuzima. Hari igihe uhora n'umuntu wari waranangiye, watukaga Imana. Ejo numvise inkuru nziza y'umuntu tugeze gukorana, wanywaga inzoga nyinshi nyinshi, ariko uyu munsi wa none wakiriye Imana, uyu munsi nanone wubatse urugo rwiza, numva koko Imana irakora. Gusa Imana uburyo ikora ntisakuza. Buriya ibintu bya Sekibi bivuze induru, bikavuza induru bigaca ibintu mbese byacitse, ariko Imana ikora mu ibanga ry'ubuzima. Imana imeze ibimera mu ibanga, Imana itanga ubuzima mu ibanga, Imana itanga urukundo, Imana itanga ihora irema. Imana yararemye ariko ntigihagarara. Kurema rero ni no gutanga ubuzima buhoraho. Niyo mpamvu aho Sekibi yageze agatanga urupfu, Imana inyuze muri Yesu Kristo yasesekaje ubuzima ngo ku buryo busumbijeho. Niba koko urupfu rwaraganje rutewe n'umuntu umwe, rutewe n'icyaha cy'umuntu umwe ku buryo busumbijeho abahabwa ineza n'ingabire zitabarika z'ubutungane bazaganza mu bugingo babikesha umuntu umwe Yesu Kristo. Yesu Kristo niwe Adamu mushya waturonkeye ubuzima, kandi ubwo buzima yaturonkeye nta kintu na kimwe cyabuhungabanya. Na Sekibi arareba akabura aho yinjirira. Niyo mpamvu kubara na Yesu biduha imbaraga, imbaraga zirenze izo tufite twebwe ubwacu, kuko ari imbaraga za Nyagasani. Mureke rero twakire Nyagasani, tumugire umukiza, agenga ubuzima bwacu, atuyobore, aturinde, adukomeze, kandi ubwo yaturonkeye ubuzima twirinde kubutagaguza. Bityo rero nk'uko icyaha cy'umwe cyatumye abantu bose bacibwa, niko n'igikorwa cy'ubutungane bw'umuntu umwe kizatuma abantu bose bahabwa ubutungane butanga ubugingo. Koko rero nk'uko ukutumvira k'umuntu umwe kwatumye benshi icyaha kibahama, ni nako n'ukumvira kumwe kuzatuma benshi baba intungane. Aho icyaha cyakwiriye, ineza yarushijeho kuhasendera, kugira ngo nk'uko icyaha cyari cyaraganje mu rupfu, n'ineza izaganze mu butungane butanga ubugingo bw'iteka muri Yesu Kristo umwami wacu. Ineza yaratsinze, urukundo rwaratsinze, ibyiza byaraganje. Yesu ni muzima mube, Yesu urukundo rwe nirutetereza, kandi ubuzima yaduhaye ntibuteze kuzima, kuko ari we soko nyayo y'ubuzima butagira iherezo. Bavandimwe, duharanire kubana na Nyagasani, kandi tumenye ko uwo ahagarikiye nta kimuhungabanya na kimwe. Sekibi niceceke, kuko uwadukijije ari maso kandi ari we murengezi. Amurusha imbaraga, arusha Sekibi imbaraga, ndetse aramukandagira, kandi natwe azatuneshereza kuko ari we twiringiye.
turazirikana kandi zaburi ya 39 ngaha ndaje nyagasani niyemeje gukora ibigushimisha icyama uyu munsi wowe nange tugakora ibishimisha nyagasani icyama we wumvira ijambo ukiyemeza gukora ibishimisha nyagasani ukiyemeza kuva mu kibi kugira ngo ubeho uri uw'Imana nta muntu numva bise izina ngo wa shitani cyangwa wa nyakibi twese twita abana bacu uw'Imana semana tukabitirira nyagasani tukabana amazina y'abatagatifu ese igihe tujya tubyibuka ko niba twise umuntu izina uwo muntu abashushanya icyo tumwifuzaho mu kinyarwanda bavuga ngo izina ni ryo muntu ngaho rero haranira gukorera Imana ugihumeka kuko ndakubwiza ukuri nta gihombo kirimo na kimwe hahirwa rero ukorera Imana amanywa nijoro ivanjiri ntagatifu turayisanga kwa Luka umutwe wa 12 umurongo wa 35 kugeza kuri 38 muri icyo gihe Yesu abwira abigishwa be ati nimukenyere kandi muhorane amatara yaka muri iki gihe hari abantu bigira abantu biheza cyane bakavuga ibintu byiza ariko mu kandi kanya wabareba ukabayoberwa abantu bariyoberanya abantu bambaye umwambaro w'ibirura ariko bakigaragaza nk'intama z'Imana abantu mu munota umwe bavuga Imana bakayisingiza bakayibyinira bakayiririmbira bakavuga imigambi yayo bakavuga ukuntu bazayikorera mu kandi kanya bagahinduka sekibi bagakora ibyaha bagakoresha abandi ibyaha bakiba bakakora ubwesukuro n'ibindi bavandimwe Yesu Kristo yarazi ibyo byose niyo mpamvu yabwiye abigishwa be ngo nimukenyere gukurikira Imana ntabwo ari ukujenjeka gukurikira Imana ntabwo ari ugusinzira gukurikira Imana ntabwo ari uguhumiriza gukurikira Imana ni ugukanguka ni ukuba amaso ni ugusega kuko turarwana n'imyuka mibi turarwana na sekibi turarwana n'imbaraga zitagaragara kandi ziturimo ziradukikije ndetse aho tudakeka niho zaturuka bavandimwe duhorana amatara yaka guhorana itara ryaka bisaba kumenya ubwenge ukamenya hari imiyaga yazimye amatara yawe yazimye itara ryawe ukahirinda ukirinda inzira z'umwijima kuko niwambwira ngo uzaganira na sekibi ubare nayo maze kugirira impuhwe nta mpuhwe za sekibi niyo mpamvu rero niba ukurikira Yesu Kristo irinde kunyura mu nzira z'umwijima irinde kunyura aho watekereza hose ko wahura na sekibi itara ryawe nirikazime ese uyu munsi itara ryawe riracyaka ryakwaka se udahabwa penitensiya ryakwaka se udasenga Imana iyo urebye abantu bararabanywa inzoga abantu barara mu kabari ubu ejo bundi naganire n'umuntu arambwira ati ubu ngubu ikintu cyiza nuko amasaha yo kujya mu kabari bayongereye umuntu ashimishijwe nuko bongereye amasaha y'akabari ariko ntashimishijwe wenda ntiyashimishijwe n'igihe yabaga afite amasaha menshi yo kuba mu rugo rwe umuntu ashimishijwe nuko agiye kujya arara atagaguza umutungo w'urugo kurushuko yegera umuryango we akawufasha bavandimwe duhorana amatara yaka niba ukora ibikorwa bya sekibi itara ryawe ryarazimye niba ugendana n'abantu batuye mu mwijima itara ryawe ryarazimye niba uri mu bujiji bw'icyaha itara ryawe ryarazimye niba wariyeguriye sekibi ubu dufite n'abantu biyeguriye shitani nyagasani ngwino tubohore izo mbaraga zose z'umwijima kugira ngo tugukorere kandi tumenye ko kugukorera bidusaba kuba maso
ni mugenze rero nk'abantu bategereje sheuja avuye mu bukwe kugira ngo nageriwe agakomanga bahite bamukingurira barahirwa abo bagaragu sheuja azasanga bari maso ndababwira ukuri azakenyera bicaze ku meza maze abahereze naze no mu gicuku cyangwa mu nkoko agasanga bakimutegereje barahirwa urahirwa rero nawe nyagasani aho azagushakira hose naho azagusanga hose umunsi yasanze wari umutegereje umunsi yasanze uhagaze mu mana umunsi yasanze uhagaze mu cyiza uzaba uhiriwe ndakwifuriza guhirwa iteka kandi guhirwa no kubana n'Imana igukomeze rero kandi ikuyobore n'umugisha wayo ugusendere urakabaho